ba televiziyo Impuhwe turabashuhuje cyane muri inshuti zacu turabakunda tubitaho Imana ibaho umugisha ko mudukurikira mukareba inkuru zacu mukaduha comment dukora rero inkuru z'ubuvugizi dukora inkuru ziyobokamana inkuru zigambiriye kuba zafasha abantu zikagiraho zibavana n'ahandi zibageza mu minsi ishize hari inkuru mwabonye ku binyamakuru byinshi ndetse natwe hari inkuru twagiye gufata y'umugore watabazaga abantu bose avuga ko yarenganyijwe n'umupastoro wamusambanyije kenshi amubyarira umwana akaba yaranze umwana twafashe umwanya ngo turebe ko uwo mugore twabasha kumukorera ubuvugizi turamushaka tujya kuvugana nawe hanyuma rero muraza kureba ibyavuyemo nago uwo mugore ari we twavuganye nawe gusa ahubwo twaje kuzakomeza dushaka amakuru tuza kumenya amakuru ye yuko afite undi mugabo yataye icyangugu hanyuma muri ubwo bushakashatsi bwacu muri investigation yacu turi gushakisha amakuru koko kuri uwo mugore uvuga ko pasteri yamurenganyije twagerageje no gushaka pasteri ubwo twavuganye nabo bagabo bose uwo mugabo we wa mbere ibyo yakoze turabibabwira uko yashatse uko yataye abana uko yagiye kuba indaya agakomeza byose muraza kubibona muraza kumva ubuhamya bw'uwo mugore uko ibintu byagiye bigenda mukurikirane umushumba arambwira ati rero hari yerekwa nagize bishoboka bite kuko hari naho navuze ni mu izina rya Yesu aravuga nti arambwira ngo kuki ngutokesha umwuka w'Imana ndabwira nti reka reka byarangoye nyine byaciye mu nzira ndende maze iminsi gutyo njye nkibibazaho ndumva hari igihe cyagezemo mbere y'uko kimaze impamvu nkurikije ko yambwiye ngo nzabona mu buzima busanzwe ntajya mbura ibitotsi ntajya mbura kwiryamira cyane ko nabaga nanitahiye naniwe ariko nkabona nabuze ibitotsi ndavuga nuko byagenda kose reka nshaka uko mbigenza ubwo nibwo nahamagaye uwo mama nyine wanjyanye n'ubundi yari inshuti yanjye ndetse ko atakibi naho ndamubwira mutekerereza ibyambayeho arambwira ati rero genda muvugane genda muvugane niba yarakubwiye ko kutumvira byakugiraho ikibazo ariko sinamusobanurira byose uko bimeze kandi urabona ko umaze kumera nabi kuko wenyine yahazaga kurondera ndetse unamuhishaga ibintu byinshi yewe urumva ko nyine byarakomeje ndavuga nti oke reka mureke buriya nimbyara wenda azagira icyo yibwira mfashe urumva ngurisha akabanza nari mfite kugira ngo mbashe kubaho urumva gutwita no kwishyura inzu n'ibiki ni ibintu biba bigoye Kigali no gushaka umwenda w'umwana mbese urumva ko ni ibintu bigoye atari ukuvuga detaye ni ibintu bigoye binaruhije ariko nageragezaga kwiyeranja nyine ngo isoni zitankora njye ndamureka muha amahoro ye ndamwihorera nyine kugeza mbyaye njya kubyara nibwo yankoreye agashya naramuhamagaye ndamubwira nti rero ndabyuka hari ku wa gatatu nanze kubimubwira hakiri ku manywa kuko naratekerezaga ntari mu materaniro mbimubwira nyine nimugoroba amateraniro atashye ndamubwira nti rero ibise byamfashe ngiye kubyara yarambwiye ngo si mpari ngo natabaye ngo nagiye ubutare ngomba nje nka kujyana kwa muganga umve nabuze hepfo no haruguru urumva kujya kubyara n'imbere y'Imana ngewe mvuga ibyo nabonye sinzamwongere sinzavuga ibyo ntabonye muri make ubwo nahise mpamagara abantu umukobwa umwe twabanaga mu rupangu
mubwira ikibazo uko kimeze nawe biramucanga arambwira ati turabigenza dute tukibaza gutyo haruguru yacu hari hatuye undi nawe arambwira ati nge mfite imodoka ntabwo ndi bubure kugutabara mu kibazo ufite turakureba uko bimeze tugende utware mugeze kwa muganga nagiyeyo nagiye kwa muganga ku wa gatatu nijoro urabyumva yabanje kutubwira yuko turi bubonane nka saa 8 cyangwa saa 9 ariko ntituza muri karitsiye kubera ko abanyamakuru bari kumushaka cyane ngo asigaye umutekano we utameze neza ashaka ko rero ibyiza twahurira muri karitsiye muraza kumva ibyo twaganiriye mu gihebyuka no mutwe wanzengereje sinashaga no kureba bamumagawe n'umuntu ngo ngende umuyobozi ibiki mbanza no kuvuga nti ariko suri umuyobozi iki kubera ko nyine akunzi bakunda kukoresha ibyo bintu niyo baba bagira ngo bankuremo amagambo simbizi ubwo ngo twebwe ngo twakohereje konsikasiyo ngo ntiwayitaba njyewe konsikasiyo mwampaye ni iyihe ubwo rero sinzi ukuntu nashyize ngo ariko reka njye kureba koko niba uwo muntu ari nk'umuyobozi umpamagaye ubwo ndagiye njye gushaka aho banjye bandangira njyayo nyine ngenda mbaza njyayo umva ibintu nahuye nabyo ubwo nuza ngo dukorane inkuru njye nzabikwereka murebe ibyo navugaga byo kuvuga akazangura ko bitabaye ejo reka tuzaze nimushaka munansange mu rugo kuko ndwaye umusepe muze ndabemereye munsange mu rugo ndabayobora yego sawa ndakubwira isaha ubwo tuje karenze nka saa mbiri twakubona nimushaka muze na saa kumi n'ebyiri na saa kumi n'ebyiri z'igitondo muze nta hantu njye turaza kare mu masaa mbiri naramutse nari ngiye kubyuka ngo nitegure nze ndangira nziza nta ntazi kumuyoberwa ntaratekara kumbona ntarabona icyo nsigira uyu muhungu wanjye ni ukuvuga ngo ntabwo uraboneka nyine mbyihorere kuza ntabwo ndaboneka rwose mu gitondo kuko amazi yari yabuze nta kintu ndatunganya ubwo ngubwo mwihanganye nyuma ya saa sita wenda nibwo naba ndangije byose ibyo ngomba gukora nyuma ya saa sita saa ngahe mu masaha 8 ariko izuba riba rikaze mbwira nyine wowe niba utashaka ko nza nyine sikora uburenganzira bwawe none po uragira ngo nze kwike sanse yanjye hanyuma rero nkubure mama neto yabaye mama neto ariko si ubundi buriya turakorera ahera ko nashaka muri karitsiye yanjye mfite imodoka dushobora kugenda tukicara n'ahandi hantu nta kibazo safari rameneti ubwo murashaka umwanya wa nyuma ya saa sita kuko saa 8 nabwo ni kuzuba cyane saa 10 wenda saa 10 nta kibazo ngo muraba mwanashaka aho twicara tuganire naho hariho mana yanjye muri iyi karitsiye simba nshaka umuntu na ko hamenyekana keretse mufite ukundi kuntu mwabigenza none wazaza muri studio yacu aho dukorera mu Kagarama simpazi naza kuyobora wazafata umumotari nka kuyobora ntabwo nyine ntabwo mba nshaka ko karitsiye nibereye mumenyekana nanjye nibera mu bwihisho atazagira unyishyira usigaye ufite ubwoba cyane ntabwo ntabwo none ubwo ubwo nyine mbitezo mwese nyine impungenge mba mfite buriya naraye nanabitekerezaho ndavuga ati
ahangaha ntabwo byoroshye kuhakorera rwose nzi ko ndi bubikubwire oya nta kibazo wowe jya wisanzura umbwire nyine kuko ni ku nyungu zawe nyine ushatse wumva utakeneye no kongera kubivuga wambwira udakeneye no kongera kubivuga nakubwira wambwira ngiye se ko nagira ngo nzafate ibyo umbwiye njye no gushaka uwo mupasitoro ugira ngo ni ugupfa kumushaka we nzamubona asuzugura ko oya ntabwo yansuzugura sindi kwibwiriye njye nakubwiye ntabwo yansuzugura nzamushaka kandi nzamugeraho uzansuzugurira hese ewe ubwo mu musasane rero uze kuza nta kibazo ariko muri karitsiye ho ntabwo ntiyemera ubwo uraza witeguye aho unjyana ubwo yari ahagana hehe wowe uje tugakorera aho dukorera ahubwo mu Kagarama hari ikibazo ufite nese ubwo umumotari wanzengurukana n'umwana aho mu Kagarama ni uwe umwana harya afite imyaka ingahe afite imyaka itatu ni mutoya ndaza kuza turaza mu masaha 9 kuko saa 10 nanone byaba bigiye kuba bwije cyane amashusho ntagaragare neza ndakugiraho saa 9 turareba hano aho dukorera si byo ubwo turabivugana nyine aho tujya sawa sawa urakoze nyuma yo kuvugana nawe tugahana gahunda yuko turi bujye kumureba akatuha inkuru neza yo kugira ngo tumukorere ubuvugizi kuri uwo munsi ubwo ni nyuma y'uko nyine twebwe twari tumaze gukora inkuru ya mbere umunyamakuru wacu yari yataye tukabona kuko uwo muntu ababaje hanyuma dukora iyindi etape yo kugira ngo tujye kumushakira ubuvugizi noneho turebe ko twamuhuza hanyuma rero gahunda yari yaduhaye ntiyayubahirije yatangiye guhindura gahunda ntiyayubahiriza ubwo kubonana biba bivuyeho umunsi ukurikiyeho atubwira yuko yatangiye guterwa ubwoba n'abantu bashaka kumwica noneho ubu ngubu akaba ari guterwa ubwoba n'abayobozi bashaka kumugirira nabi umva amajwi y'ibyo yatubwiye eko salame nimugiranye uzabasha ko bakira kumukorera bakugira inama cyangwa se bahuza muraza kuyinyoherereza muri message nepo ndagukubita ndikukubaza eyi nzabahuze nzakujyanayo nyine mbahuze cyangwa se nguhe nimero uzajye kuri sasa nawe uko umutima wawe ukuyobora nk'umuntu mukuru ariko kuduhuza nibyo byiza ndeka nze nguhe na nimero yiwe yego sawa abavoka bo nibabijyamo bagatanga ikirego uriya mugabire w'umwana azamwemera ubwo se uzi ibintu byambayeho kugira ngo wumve nge nari nacanganyikiwe nuko nanze no kubasubizaho ngo utavuga ngo ni ibiki buriya hariho ibintu umuntu ahura nabyo bikaba nk'ibara kuri 11 z'uku kwezi kwa munani yari yagiye kwandikisha umwana urumva ku itariki 25 nibwo yagiye kurega ahakana umwana ati uyu mwana si uwanjye namufashaga bisanzwe byinshi nyine umuntu wese uzi ubwenge wese uzi ko yacira umuntu urubanza yahita abona ko harimo ikintu noneho ubwo ngubwo ikintu gikomeye ibaze kuba ubuyobozi bwaremeye kumufata kandi noneho uzi ko uburenganzira bw'umwana umuntu wese rwose uretse ibyikigihe ko umuntu yaba yatanze amafaranga ibi ariko niba ari uburenganzira bw'umwana ashaka si imitungo ya damasene ishaka byonyine kumva umuntu w'umuyobozi yafata umwanya bari kumwe baravuganye bakoze inyandiko ngo ni abatutsi biki kandi ntirigeze bampamagara ngo musange handitsemo ngo
umuyobozi ngo yanze kuza mu buyobozi ngo yihishahisha ubuyobozi reka nkubwize ukuri njye nahise mvuga ntese ko atangiye gutanga amafaranga kuriya n'abayobozi ari abayobozi bagakemuye ibintu ahubwo ari bo batangiye kujya bandika ibintu nabo ubwabo bidasobanutse ubwo rero ejo nibyo nari ndimo bya kajagari ntiyakubwiye ko hari urupapuro namweretse ubwo nari ndi kubitekerezaho cyane kuko nari mfite byinshi mu mutwe nagakoze ariko kuko nta n'amafaranga mfite burana nari nisariye tekerezaga ko nakagombye guhita njya aho yamwandikishije nkamenya uko bimeze byose urabona si ibintu byo kugumya ntuje yamwandikishije i Bumbogo niwe atuye nihatuye atuye i Bumbogo ntabwo atuye i Bumbogo neza nyine atuye ahandi ariko namwandikishije mu murenge wa Bumbogo Bumbogo nyine kuki ariho mwamujyanye nibyo yahisemo yanze kujya Kacyiru ngo bango ngo ntago ahashaka kubera iki harahazwi cyane none se atuye hehe ubundi we umve mbabarira ntahavuga nkazabizira azira iki se ngo pasiteri ubuzima wabaza abapasiteri ntago yahambwira azahakwibwirire bitanturutse umuntu wageze n'ubwo avuga ngo ndashinganisha umugore wanjye n'abana banjye ngo kuko ndabona ibintu byarenze isera kuko nzi neza ko umugore washyigikiye ari gushaka ngo sinzongere kumuhamagara mubwira ikibazo cyambayeho ubwo mbese nari ndi mu kavuyo mu kajagari kenshi kandenze umutwe telefone z'uwo mwavoka rero umuhamagara noneho aho simuhamagara nta mayinite mfite kandi urabona ko isaha yo kuguma mu rugo yageze rewe uzamuhamagara ejo uriya mu metere turavuganye ku wa gatandatu waboneka tukazajyayo tukamureba ku wa gatandatu nari nahanye n'umunyamakuru gahunda ntabwo none ntacyo ariko naza kubareba uwe nkamwihorera ibigufitiye umumaro ni ibihe icyo bashaka ni uko bashaka gutegura ikirego bakagishyira urukiko rukamutumiza uwo mupasitoro wo mugatanga ADN niba uzi ko uwo mwana koko ari uwe njye nakubwiye ko nubwo tugira ikinyamakuru ariko Impuhwe TV tuba tugamije gukorera abantu ubuvugizi ariko ubwo nkumva ndi umusazi ku buryo najya kwirirwa ndindagira kuriya njye mu buzima bwanjye sinjya nkunda kuba umusitari none ariko hari abavuga ngo pasiteri si utera inda gusa ushobora kuba waramuhaye ugaha n'abandi niyo mpamvu urukiko rwamutegeka ko mupima ADN bakareba ko umwana ari uwe ngo ibyo nta kibazo uretse n'abo babivuga na Damascene ubwo arabizi ko ari kundushya kubera impamvu nyinshi tuziranyeho ariko arabizi ko ari uwe reka rero ku wa gatandatu tuzajya kureba umwavoka ntuzahindure nabonye uhindagurika sinzi ni wowe ntabwo mpindagurika ni ibihe sawa rero nyuma ya rero yo kuvugana n'uyu mugore hanyuma tukumva ibyo nibishoboka no kumuha gahunda hanyuma gahunda akayihindura twabashije kubaza umugabo we uri icyangugu aho yataye abana atubwira amateka ye n'ukuntu yageze mu mujyi wa Kigali amakuru ni meza muraho neza yego nitwa bande Teofile nabonye umugore rero bambwira ngo uwo mugore ngo uramuzi umuzi ute siriya mugore bujeniya uwo ni umugore wanjye rwose umugore wawe mwasezeranye se twarasezeranye twaranashyingiye hose no mu rusengero mu rusengero rwahe hano mu mwaga muri adeperi uriya rero mwadeperi se buriya cyane turi n'abaririmbyi bakomeye rwose b'imbere muririmba mu yihe korari niko tofe mwaririmbaga mu yihe korari twaririmbaga muri korari ya mbere yo mu mwaga kuri adeperi none se urumva rero
IMPUHWE TV twamukozeho inkuru ari umunyamakuru dukorana wakoze inkuru ye ariko narongira amatsiko yo kuva uyu mugore aturuka hehe aho ngavuga icyangugu bimuze gute noneho rero nza kumenya ko rero yaba yarafite umugabo ntago yajyaga bivuga ubwo twarabanaga ubwo none mwabyaranye abana twabyaranye abana babiri yaje I Kigali nyine abantayeho biza kurajya tugiye no mu rukiko baradutandukanya abana n'indi bafite abana babiri n'abahungu n'abakobwa ni umuhungu n'umukobwa umuhungu n'umukobwa yagutaye se mupfuye iki urabona hano iwacu mu mwaga haje kampani y'abashinwa nyine yakoraga uyu muhanda biza kurangira nyine kuko nawe yari umutayeri adodera aho mu mwaka ku gasantere biza kurangira nyine abahungu bamwe bakoraga aho ngaho mu bashinwa bamujyanye nyine yego abahungu bakoraga mu bashinwa cyangwa abashinwa bamujyanye ni abakozi b'abashinwa ntabwo ari abashinwa nyirizina ni abakozi bawe yabaye indaya yabo se cyangwa bamujyanye gute bo urabona byari ibintu birebire nyine yabaye nk'indaya yabo biza kurangira bibaye ngombwa ko bamufatanye ngo bamujyane I Kigali kuko naho babonaga induru zari zatangiye kuvuga nyine twatangiye guserana ubwo rero wahita atega we ajya I Kigali nk'umuntu ngo uhungiyeyo biza kurangira nyine famiye igira inama ko naza n'undi mugore kuko babonaga mfite ikibazo cy'uko nta muntu uri kumfasha abana abonye nzanye umugore ubwo aramanuka ahita njyana mu rukiko nyine ajya gusaba divorce baratudivorusa nyine basagumye iyo ngiyo ubu ni ukuvuga ngo nawe wavuye mu itorero ntukira muri ADEPR kubera ko urumva washatse bwa kabiri nyuma yo kudivorusa se nta yandi makuru mwigeze kugirana ngo umenye nyine amakuru ye gutya bo amakuru na yagarutse nyuma urukiko rumaze kudutandukanya kuko rwa abana n'ingi barabahejeho noneho we abona iyo bamushinze nk'indezo kuko yagomba kujya muri 2020 byo kurera abana buri kwezi uwo mugore abonye bimo bishobora kuba kuzamubera umutago araza afata abana bapakira mu ivatiri nijoro arabiba bajyana I Kigali ageze I Kigali nibwo ubwo yatwaye inda arabyara abyaye noneho abana bangiriye kubasiporuta mu mujyi biramunanira byose ubwo sinzi abantu nyine bari aho ngaho I Kigali bampamagaye ngo abana nta kirero bafite mu mujyi batangiye kwandarara n'ishuri ntaryo barampamagara nzazamuka nza kureba abana nyine ndabamanura asigara iyo ngiyo ubwo andi makuru yandi kuko nta bintu nagomba kubara nawe kubera ko abana nandi kubarira nangaga ko twakomeza kugirana ibintu by'imishyikirano bigatuma abana bajahagurika bakagirana ibibazo na mukase nyine ubwo nta bindi bintu byiwe nongeye kumenya aya makuru yayo yamenye ejo bundi niko nabyaje kuri YouTube ubwo se hari impapuro se ufite zigaragaza ko mwashyingiranywe wenda cyangwa se izo za divorce ni iki atestasiyo za mariage ndazifite nyine n'imyanzuro y'urukiko yose ndayifite wazabimfotorera se ukabinyereza kuri WhatsApp ubwo rero ntibyaba bigoye oya n'uwo ngo wagutije telefone yabifotora akabinyoherereza kuri WhatsApp nta kibazo neza mukaba mugamije kirere ubwo ngubwo ibyo biramutse bigeze iyo ngiyo ntabwo byaba bitangiye biteje akajagari n'ubundi se mu miryango mu miryango yanyu umuryango wanyu nuwe urabona aho ntuye pariseri ntuye ho nanaguze pariseri ahantu ntuye nturanye naho banshingiye kwa mukuru we ibyo bintu rero biramutse bizurungutanye n'ubundi bikagaragara ko nanjye nabijemo bishobora gutuma nanjye umutekano wanjye uhungabana kubera ko dutuye muri karitsiye nyine ahantu runaka ku buryo twegeranye kwa mukuru we kandi mubanye neza nta kibazo bo ni ibyo by'uburyarya nyine urumva nabo umwana wabo yarankoroze ni uko nyine tubana gute nk'abatoye nta kundi basi gusa nyine urumva we yarabeshye ngo yavuye Nyamasheke ngo umupasitori aramushuka yamubwira ngo ni Imana yavuze kandi ubwo urumva ko bigaragara ko nyine yari n'ubundi asanzwe ari indaya niba yarajyanye n'abasore b'abashinwa akagira aho ajya gusambana na pasiteri ahubwo urumva ni indaya yagiye guprovoka pasiteri niko mbyumva urumva umuntu aho ngaho mbese n'uburyo yapfundikaga ngo yibereho nta kundi
gusa wenda sinze ubonye ntacyo byahungabanya nge rwose ndirekuye kuko nta bindi ntazi n'inyungu zindi mutezeho kubiguha nge ubonye nta mutekano byahungabanya ntari nabiraha ntacyo nta mutekano bihungabanyije kuko ugenda avuga ibintu byinshi ku ma YouTube byigaragaza nka wowe ari we mwiza to sinzi bwo za mabyegeranga mbirambona za bifatara bikoherereje niba mubona hari cyo neza mu bundi bimaze cyo ngombwa twebwe raga turi abanyamakuru none se ubwo niba afite inyungu nyine z'ibyo ariko ushaka gukura kwa mu pasiteri sinabanze bangamiye urashaka arya umutungo wa mu pasiteri neza ko yamubyari azanana bakorera uwo mu pasiteri azanana bakorera uwo mwana pasiteri wagomba pasiteri we yakabaye kubahiriza inshingano ze zo kurera umwana ariko umugore ntiyakagombye kumwihambira ngo amugire umugore wa kabiri ibyo birumvikana kuko nkurije ko nabibonaga kuri YouTube numvaga ibyo bintu hari nk'umuntu wanyuze mu rusengero ni gute pasiteri yagomba kubeshya umuntu Imana yavuze yuko ngo agomba kumugira umugore wa kabiri ibyo binabaho se ntabwo bishoboka urumva ko ari indaya yamaramaje ahubwo we yagendeye ku buraya bwe nyine na pastor abigwamo usanga nyine bibaye ikibazo uwo mu pasiteri nyine uzamubwira nyoherereza soda n'inkwero noze ko ndi gutanga amakuru amurengera nta makuru amurengera se noze ibyo nimbyohereza ntabwo bishyira muri dosiye zo kwiregura cyangwa nta rukiko byagiyemo nta bazabishyira kwiregura gusa nyine uwo mugore nawe azaba ugaragaye ko atari shyashya nanasaba nibajya muri ADN gupima bazasanga uwo mwana badafitanye isano tuvuye ko umwana ari uwo mupasiteri ariko ni indaya yaje gusuka pasiteri wenda nabona indezo ariko areke gukomeza azana ibindi bintu aho byo kubana nk'umugore wa kabiri ibyo ntibishoboka ye ni cyo haranira n'iyo ndezo y'uwo mwana ari kuvuga ubu wagira ngo ni umukirisito mwiza nta bukirisito mbonye da wagoshijwe na pasiteri uwo nyine yavuga kugira ngo ni umukristo mwiza wagushijwe na pasiteri nuko nake nyine ari kuzazana abo bana be tukutura babiri ni ukuvuga ngo abana nyine aho ngaho baba bahari babwo nzareba uburyo utwo tuntu wenda nduhira mbona dufotore niba ari ngombwa wenda sinzi niba ari byo niyo yavuga kamwe nta kibazo umuhereza dufotore kuri telefone atunyoherereza aho duhuriye byansaba gukora urundi rugendo nsubira mu rugo wenda nk'ejo mu gitondo nabimuha ntayo uzabimuha ejo mu gitondo pasiteri we twaramushatse ntitwamubona n'uyu munsi turacyamushaka twamwereje mesaje ntitwayibona n'uyu munsi turacyarimo turi gushakisha mukomeze rero mukurikirane tuzabakurikira iyi nkuru ubwo umwavoka wari wemeye kumufasha yaramutegereje aramubora natwe turamuhamagara uwo munsi wo kugira ngo tumujyane ku mwavoka abafashe bakore DNA biranga ntiyabasha kuboneka ngo amufashe reka rero tubasabe ngo mukore subscribe and share mukomeze mukurikirane IMPUHWE TV.